kuvana genocide twabutswege nk'abana bato uri kubona gutya ntabwo twigeze tubana ku bintu byagiye biba muri iki gihugu ariko twabonye kwishusha ari yingiye ntabwo batwubaka nta n'ikintu baza batubwira muri leta ngo tuzacyubahirize bitewe n'ibyo twabonye ntabwo babikose mu mucyo nk'uko bakagombye kubikora ibi bintu mberwa kera no kubwabya Imana Mu cyumweru gishize nibwo uyu musaza yitabaje ibitangazamakuru bya Radio na TV 10 avuga ku ubuyobozi bwamujujubije kuko ngo yasakaraga inzu ye bugakura amabati bikaba inshuro zirengeje atagahitamo gusakaza shitingi inkuru ikimara gutambuka kuri ibi bitangazamakuru ngo byarakaje ubuyobozi buhita buza kumwihimuraho nayanze bwamubuzaga gusakara burayisenya mpaka kuri fondasiyo ubu ntatafari wabona hejuru yirindi muzehemvuye kuri na madame we baradutekereza uko byagenze bageze hano inzu ari nzima ubwo amakuru watanze abayobozi bakavuga ngo ngiyewe ngo navugiye kuri radio ngo narabarise ngo niyo mbambu bamwe ngo baze gusenya iyi nzu ngo bitewe nuko nabarise nagiye kubona mbona miturira aragarutse azanye na gitifu murenge azanye n'abapolisi babiri azana n'umudaso umwe azana nabo yagiye kuvana ngo nari kuri mana mfasha mu rugerero ubwo baraje bahita bakuraho rya hema wari wafotoye aho inzu yamvuye kuri yahoze ubu hari bitafari birunze hasi yagerageje kubitwikiriza amabati ubu ndategaho ibiti byari byubatse inzu ye ubu icyahoze ari inzu nta wagitandukanya n'umwobo kuko no kwinjiramo no gupfukama ukihagera utangirwa n'uburiri nabwo busa na nyakatsi aha niho rukumbi mvuye kure n'umugore we icyarimwe n'abantu umunani baryama nyamara bahoranye inzu nziza y'ibyumba bitatu na saro ku nkuta z'inzu bigaragara ko havuye amatafari yubatswe kera icyakora ukabonamo n'ayandi bigaragara ko ari mashya ndetse namvuye kuri ubwe yivugira ku inzu yasaniye aho zituyemo ababyeyi be mu myaka irenga 30 ishize kumusenyera ngo byarakaje abaturanyi uyu musaza bitewe n'uko bazi ko ari umuntu utishoboye bityo ko atagakwiye gusengerwa inzu bene aka kageni ibi ngo byatumye hari n'abaturage bigomeka ku nzego z'umutekano bazitera amabuye nabo barya inkoni karahava ngo binavira umukobwa w'uyu musaza gukubitwa bikomeye ndetse baranafunze kwatuhangajwe nuko kwabona twana bari gusenyera uyu musaza inzu barayisakaye ubuyobozi buhari ashyiraho amashanyarazi ubuyobozi buhari twatangajwe no kubona umusaba bamusenye kandi ndahandi hando afite aho kuba icyatumye batera amabuye n'agahinda n'abana n'ukuntu nawe ubwe ahagaze musubwo mwebwe ntabwo mwari mufite ku bana barasa so ntabwo twatinya isasu twatinya ikiremwa muntu ni igikomere kiri ku mutima cyane kiriya ni igikomere cyane kuko ubu ngubu tuvugana nimba ari guteka nimba ari kuryama nta n'u wamenya kuko ari kurara ahagaze abayobozi baramuhohoteye cyane ni ibikorwa byagawe na benshi mu baturanyi b'uyu musaza ku buryo he n'abadatinya kuvuga ko icyubahiro bagombaga inzego z'ibanze cyarangiye uriya munsi kuko ngo izi nzego nta rugero rwiza zabagaragarije mva na genocide twabutswege nk'abana bato uri kubona gutya ntabwo twigeze tubana ku bintu byagiye biba muri iki gihugu ariko twabonye kwishusha ari yingiye ntabwo batwubaka nta n'ikintu baza batubwira muri leta ngo tuzacyubahirize bitewe n'ibyo twabonye ntabwo babikose mu mucyo nk'uko bakagombye kubikora ibi bintu mberwa kera no kubwabya Imana ko bino bintu mu Rwanda ndabwo ahantu rwose ho byari kwiye kuba kagerekangana gutyo ikimenye imenye ibijyamarwa bye rekundu babigize ndani kidura kimegeza girute arokora mu nzu aho kintu kiri kudutangaza ni kubibabaza buri kuza kumubwira ngo uje kumukondeshereza bwaramusenyeye niho bwamugirira imbuho cyangwa Icyakora uyu musaza avuga ko abamusenyeye barushwa n'ubusa kuko ngo atiteguye kuva kuri iyi gakondo yasigaranye yonyine yewe ngo niba ngombwa bazahavana umurambo kuko ibyo bakora byose ngo baramuhonda nta noga umuryango wanjye njyewe naravuze ngo ndagwe guzava muri iyi nzu hano ni kuri gakondo ndagwe umuryango wanjye nzemera banyiciye hano kuko ni wanje birasa naho yozwe akarere ka Rovu buri gukwepa iki kibazo kuko mu masaha agera kuri atatu umunyamakuru yamaze ku biro by'ushinzwe itangazamakuru mu karere yarinze yikubura nta gisubiza hawe nyamara ubuyobozi bwari bwahaye ikaze umunyamakuru ngo agirane ikiganiro na meya w'aka karere icyakora mu kiganiro umuzi w'umurenge wa Rugerero aherutse kujyana n'umunyamakuru wa TV 10 yasaga n'uca marenga kubishobora kuba kuri uyu musaza uyu ni bwana Murenzi Auguste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugerero ntabwo twe nk'ubuyobozi bw'umurenge amaze kwishyura amafaranga cyo twamusabye ni kimwe nuko yashakaho abacumbitse noneho yashaka kubaka agasaba uburenganzira ku karere kuko hano ni mu mujyi ibyangwa bitangwa muri One Stop Center twamugira inama rero kenshi
ariko kigaragara uyu mutoro yashaka kwigomeka arimo arubaka ku mbaraga icyo twamusaba yubahiriza amategeko kuko hano ni mu mujyi ntabwo ubuyobozi bw'umurenge ari bwo butanga ibyangombwa byo kubaka ahubwo we twamugira inama n'ubu turakomeza kuyimugira niba twumva ko yajya gusaba ibyangombwa byubaka bityo kubaka mu buryo bukurikije amategeko ariko ibyo ari gukora ntabwo byemewe n'amategeko kuko nakomeza kubikora amategeko azakurikizwa. Uyu musaza mvuye kuravuga ko uretse kumusenyera nta kindi kintu yasigaranye mu nzu ye kuko ngo abakarani bahawe ikiraka cyo kumusenyera bagendaga banasahura bimwe mu byo yari atunze mu nzu ubu ngo akabasigaye amara masa. D'Antoni Gasigwa, Radio Disi mu karere ka Rubavu.